ndafata akanya gatoya gutekereza no gufata umwanzuro. Byiza no gusoma hagati y'imirongo igihe nawe mbikeneye haramutse hakonje. Mu buzima bwanjye agize ikibazo cy'umutima ndetse n'uburibwe. Ntabwo mbizi nimba nshobora kongera guhura n'ibyo bintu nk'ibyo. Ubu ntabwo nahagarara ko nakoze urugendo rurerure cyane mu guhindura ubuzima bwo kuba jyenyine. Ndashaka kumenya icyo urukundo ari cyo. Ndifuza ko wabinyereka. Ndashaka kumva icyo urukundo ari cyo. Ndabizi ushobora kuba wabinyereka. Ngiye gufata akanya gatoya, akanya gato ko kureba hafi yanjye, kandi nasanze nta hantu hasigaye ho kwihisha. Birasa naho bwa nyuma na nyuma urukundo rwambonye rwamfatishije. Mu buzima bwanjye akomeje kugira ikibazo cy'umutima ndetse n'uburibwe. Ntabwo mbizi nimba ashobora guhura n'ibintu nk'ibyo nanone. Ubu ntabwo nahagarara, namaze gukora urugendo rurerure cyane mu guhindura ubuzima bwo kuba jyenyine. Ndashaka kumenya icyo urukundo ari cyo. Ndifuza yuko wabinyereka. Ndashaka kumva icyo urukundo ari cyo, kandi ndabizi wabinyereka. Ndashaka kumenya icyo urukundo ari cyo. Ndashaka yuko ubinyereka. Ndashaka kumva icyo urukundo ari cyo, kandi ndabizi wabinyereka. Ndashaka kumenya icyo urukundo ari cyo. Ndashaka yuko ubinyereka.